Ni ikiraro kinini cyubatswe ku mugezi wa Satinki. Iki kiraro kikaba kiri ku muhanda uhuza uturere twa Ngororero, Muhanga, Nyabihu ndetse na Musanze. Abaturage bakoresha iki kiraro baravuga ko uko iminsi igenda ihita ari nako isuri igenda imanura umucanga ukikusanyiriza munsi y'iki kiraro no mu mpande zacyo, ku buryo ngo hatagize igikorwa mu gihe cya vuba iki kiraro cyazarengerwa n'isuri. Hamaze kubakwa ibiraro inshuro nyinshi. Habanje hari hari ikiraro gikomeye cyubatswe kera nanjye ntarabaho, nyuma yaho kiza kurengerwa n'umucanga ubu nta ukikibona. Haza kubakwa ikindi kiraro n'umushoramari witwaga Miyenzi, umucanga urakirengera nacyo kiragenda. Abasirikare baza kubaka ikiraro cya gatatu nacyo umucanga urakirengera kiragenda. Rero mu by'ukuri turashimira Leta yatwubakiye kino kiraro, ariko kandi buno aho imaze iminsi cyubatse naho kigeze buno umucanga uragenda urushaho kugenda ugitaba, ku buryo mu minsi iri imbere umucanga ushobora kuzazamuka n'ubundi amazi ntabe afite aho yanyura, ikibazo kikaba cyakindi. Uko iki kiraro bacyubatse ntabwo ariko kikireshya, urabona ko kigenda gitabama hari harehare. None reba byarangiye. Ntubibona wenyine ko buriya cyari gifite metero zirenga 10 kujya hasi, ariko nta n'eshanu zisigaye. Urabona hariya hakurya ejo bundi buriya uruzi rwaraje rurakubita biriya bibuye bari bubatse birahirima bigwamo. Kiriya kiraro hakurya cyabaye nk'ikiya turamo hagati. Aba baturage barasaba ubuyobozi kubwatabara vuba na bwangu iki kiraro kitararengerwa n'isuri igenda igisatira uko bwije n'uko bukeye, naho ubundi ngo bitabaye ibyo cyazarengerwa n'isuri bikaba byahagarika guhahirana no kugendererana hagati y'uturere duhuzwa n'iki kiraro. Icyo twasabaga ni uko Leta yadushakira uburyo, niba yadushakira abashoramari hano uyu mucanga ukajya uvanwamo kuko ni mwiza, hano hakaba amasoko abantu bakaza bakawishyikira bakawugura bakawukoresha. Icyo ni kimwe, cyangwa se byibura uyu mucanga ukagendura urakurwamo amazi akabona hanyura, kuko mu minsi iri imbere amazi ntazaba abona hagitambukira muri iki kiraro. Ubwo rero badufashije mukadukora ubuvugizi bakatuzana imashini ikagitiyura umucanga ujya uruhande rumwe, urabona cyamara iminsi, ariko batabikoze nawe urabona byarangiye. Kereka niba duha imashini zikagenda zitaburura niho hari umutekano w'ikiraro waboneka. Imashini zibonetse zikaba zivanamo ariya masenyi amazi akabona unyura, byo nta kibazo cyaba kirimo. Kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Ngororero Bwana Nkusi Christophe aravuga ko mu rwego rwo gukumira kugira ngo iki kiraro cyo ku mugezi wa Satinsi kitazarengerwa, ngo hafashwe ingamba zihoraho zo kurwanya isuri ku misozi yose ikikije iki kiraro. Ikindi kandi ngo akarere kasabye inzego zibishinzwe kuhakoherezwa abatekinisiye bo gukuramo umucanga wikusanyiriza munsi y'iki kiraro no mu nkengero zacyo, kugira ngo gikomeze kubungwabungwa mu buryo burambye. Icyo koko twaranagisuye, ariko hari strategi twafashe. Poroje ya funga korido yaje ari igisubizo. N'ubu twaratangiye amaterasi kuri sayidi ya Kabaya, aho twatangiye gukora radiko terasizi kugira ngo turwanye isuri, kuko isuri imanuka ijya kuba biriya biraro niho ituruka. Ariko niba mwahasuye muri ino minsi mwabonye ko ibyatsi byatangiye kuzamuka aho amasuri yaregaga, iriya ni sinye rero igaragaza ko isuri mu by'ukuri itakimanuka. Hari ikindi kiraro kiri hano Satinsi, nacyo icyo turi gukora ni ukurwanya isuri muri izi basefesa cyangwa iyi migezi imanura isuri muri uyu mugezi wa Satinsi, kugira ngo nacyo tugisigasire ejo ejo bundi kidatwarwa n'ibiza. Ariko ntabwo ari ibyo gusa, turi kuvugana na RTDA na Rwanda Water Authority kugira ngo iriya micanga irimo babashe kuyikuramo, kuko buriya bisaba tekinike. Uyikuyemo nabi uriya mugezi wa Mukundwa, aho kugira ugumye kumanuka ushobora guterera kuko usatira biriya biraro. Ni tekinike rero mu by'ukuri batubwiye ko bagiye kwiga uburyo bazabikora, ariko nk'akarere natwe icyo turi gukora ni ukurwanya isuri kuri iriya misozi kugira ngo mu by'ukuri dusigasire biriya biraro byatwaye amafaranga, kandi turabizi ko umuhanda uzaca hariya ni uwa kaburimbo. Gusigasira rero biriya biraro no kugira ngo uwo muhanda uzase, ariko biriya biraro bitarangijwe. Nk'uko abaturage bakoresha iki kiraro babivuga, ngo haramutse hatagize igikorwa mu buryo bwihuse iki kiraro nacyo gishobora kurengerwa n'isuri, dore ko ngo hari n'ibindi biraro byigeze kubakwa gatatu kose kuri uyu mugezi wa Satinsi nabyo bikaza kurengerwa n'isuri. Aha rero akaba ariho bashingira bavuga ko hatagize igikorwa mu maguru mashya iki kiraro nacyo gishobora kuzarengerwa burundu n'isuri nk'ibindi byose byakibanjirije, bigatuma abagikoresha basigara mu bwigunge. Gaston Nirembere.
BTN TV. Nyiransabimana Dansiran umuturage uheruka kugana itangazamakuru ngo rimufashe mu kibazo yari afite nyuma yo kuva mu rukiko asaba n'ubuye umurenge ko bwamufasha bugashyira imyanzuro y'urukiko mu bikorwa. Dore ko n'uwo mutungo wanjye ya umugabo yabashije kushakiramo undi mugore. Uwo mugore babyaranye umwana umwe. Umugabo ubushobozi arabufite ahubwo byabaye kuntererana mukorera abo bana njyenyine. Kandi naho mbarerera ntacyo mfite mbareresha ibyakabareze n'umugabo bifite ubitungiyemo uwo mugore. Ubuyobozi zose nuko nasaba umurenge nkasaba karere ka Gasabo ko kamfasha kugira ngo mbashe kurera abo bana no kubasha kuhabwa imitungo yanjye naba naratsindiye. Umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Ndubani Bagwire Jeanne ubwo twamugezagaho imiterere y'iki kibazo dutangarije ko nabo ari abahesha b'inkiko bityo uwo muturage yabagana bakamukemurira ikibazo afite. None se yazagize abahesha b'inkiko, niba ashaka n'umuhesha w'inkiko w'umwuga yazaje tukamufasha se ko hari abo tujya tuhuza n'abaturage babashaka kandi bakabafasha cyangwa zimuhakarurangiza nyine. Kuri inshuro nke Nsabimana Dansire yaganaga ubuyobozi bw'umurenge ngo mukemure ikibazo nk'uko bwari bwabisezeranyije itangazamakuru. Ubuyobozi bukabamo umusiragiza akabibazaho bizarangirira bikamuyobera. Nagiye ku murenge wa Nduba Gitifu abaranyakire nk'uko yari yarabyemereye itangazamakuru. Ngezeyo Gitifu nawe anyoherereza ku muhesha w'inkiko w'umwuga. Uwo muhesha w'inkiko mugezeho nawe arambwira ngo nzakomeza uwo nari mfite. Bakomeza kunsiragiza nongera gusubira ku murenge. Ubwo njyayo bwa mbere byari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9 nibwo Gitifu yari yemereye itangazamakuru ko nzaza kamfasha. Ku itariki 14 nibwo uwo muhesha w'inkiko nagiye kubonana nawe. Ubwo ngeze Induba kuri 29 z'ukwezi kwa 9 ubwo Gitifu w'umurenge ahita ambwira ngo ntago urubanza rwanjye yarwinjiramo ngo kubera ko urukiko ngo rwamfunyikiye ngo amazi ngo y'ibiziba by'ibirohwaroha ngo ntawe ugiye kumufungira ibyanjye. Ubwo rero nkabona ari ukunsiragiza mu manza igihe cyose. None naheze mu gihirahiro ndasaba ngo mumfashe. Kuri inshuro ni umuturage Nyiransabimana Jeanne ubwo yatugezagaho ikibazo ibitwabite. Ibi byaduteye guhita tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa kugira tumubaze ibyo twari twagandiye ubutaha. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ndubani Bagwire Jeanne yatangarije BTN TV ko uyu muturage batanamuzi. Cyangwa kuba mugishishoje niba mwe kibitwaye ntabwo ndibuka. Sinzi ubwo ngubwo wenda niba mwanyemye icyo kibazo uko giteye ariko mumpe mesaje nkurikirane ndazoromuze kumagana muri fidibaga iriyo kuko ubu tuvugana ndi mu nama twaza kuvugana mumpaye mesaje nkanibuka. Ibi bikomeje kuba amayobera hagati y'uyu muturage n'ubuyobozi bukomeza kugenda bumusiragiza nk'uko mubyumva mu nkuru. Bukaba twibaza igihe bizarangirira iri siragizwa ry'uyu muturage bikakuyobera mu gihe uyu mugabo we akomeje kwigumira muri iyi mitungo n'umugore wa kabiri yishaki. Aba bana b'uyu mugore bo bakaba bakomeje kwicwa n'inzara nk'uko abigaragariza itangazamakuru n'ubuyobozi bukaba bukomeje kumusiragiza nk'uko abivuga. Njindi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali. Nyandwi Jackson ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe ahani mu kagari ka Nyakabungo mu mudugudu wa Kigabiro. Uyu muturage avuga ko ngaherutse guhohoterwa n'umwe mu bashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Ntongwe uzwi cyane nka Daso, amazina akaba yitwa Nicolas Majyambere. Uyu musaza avuga yuko ngo yaje guhohoterwa n'uyu muyobozi ngubwo yamusangaga ngo mu rugo rwe atagiye kurara irondo maze ngo akamwadukira akamukubita kugeza ubwo ngo yaje kumwe yakaramuhungariruka nyuma ariko ngo aza kumukubita umutega kubita impanga hasi kugeza ubwo ngo yaje kuzana uruguma ngo maze aza kwibaza icyo uyu muyobozi w'umudasa ari kumuziza maze bikamuyobera. Ikibazo nahuye nacyo jyewe nawe n'ikibazo ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 kwa gatanu mu gitondo hari saa 11 nahuye n'ikibazo cy'umudaso waje ansanga iwanjye ambaza impamvu ntaraye irondo musobanurira ko hari ikibazo nagize cyatumye ntaboneka kugira ngo ndare irondo. Noneho arangije Daso ntago yigeze yumva ikibazo cyanjye uko kimeze ahubwo yahise afata icyemezo cyo kunyirukankana. Anyirukankanye ubwo yari anteze ngo ahantu hakukumuwe n'imvura
ndakomereka cyane ku buryo uruguma rwanjye narujyanye kwa muganga ikinazi nkihagera bahise banyohereza muri hospitali niho nahise njya kwivuriza muri hospitali kwa muganga hepfo yitwa Nicolas Mujyambere. Uyu muturage avuga yuko ngo kuba atararaye irondo atari yabigizemo ubushake bwe, ahubwo ngo byateye n'izindi mpamvu yari afite biza kumubuza kujya kurara irondo. Ariko ngo uyu mudaso akigera mu rugo rwe ngo yatangiye kumukubita, maze ngo umuturage amubwira yuko ngo yagakwiye kumuca amande agera ku mafaranga 5,000 baca ngo umuturage utigeze arara irondo, maze ngo agerageje kuyaha uyu mudaso. Uyu mudaso ngo aza kuyanga biza kurangira ahubwo ngo akomeje kumukubita, maze yibaza impamvu umuyobozi wakarebereye abaturage ari ukubita abaturage. Namubwiye ko ngomba gushaka amafaranga irondo ntaraye amafaranga nkayamuha, yarabyanze arakimara kubyanga. Nabonye ko agiye ashaka kugira ngo ajye kunkorera hoteli nk'iryo yakoreye uwo mugenzi wanjye, niyo mpamvu nahisemo kugira ngo niruke ngende njye gushaka amafaranga y'irondo ntaraye y'amande y'abandinze nyatange. Arabyanga, noneho yarabyanze we ntiyabyihanganiye, ahubwo yanyirutseho kugeza aho yanyirutseho cyane akamfata akantega nkikubita hasi nkagwa mu cyobo cyacukuye amazi yari yaracukuye. Nicyo cyankomerekeje cyane mu gahanga hazana ubuguma rukabije. Uyu musaza avuga ko ngo akimara gukubitwa yaje kwitabaza abaturage ngo bamutabare, nibwo ngo abaturage baje kumutabara, maze uyu musaza nawe ngo yihutira kujyana ikirego mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi, ariko ngo kugezana n'ubu ntacyo bigeze bamumarira. Dore ko avuga yuko ngo yakubiswe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10, none kugeza aya magingo nubwo ngo yitabaje urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo birirwa bamutuma dosiye zitandukanye, kandi ngo uyu mukubise wakiri mu kazi akiri kwidegembya akibaza impamvu atigeze atabwa muri cyangwa se ngo bamukemurire ikibazo cye, maze ngo bikamuyobera. Haba Nyandwi Jackson ndetse n'abaturanyi be bose batunga agatoki uyu mudaso kuko ngo akunze guhohotera abaturage abakubita. Ibyo bavuga yuko ngo ibyo akora binyuranyije n'amategeko, yuko ngo yagakwiye kuyobora neza atabakubita, dore ko ngo muri aka kagari ka Nyakabungo ngo abaturage amaze gukubita ari benshi cyane, nyamara ngo bamuregera inzego z'ubuyobozi ntizigire icyo zimukoraho. Wenda sinzi, ariko ikigaragara cyo nuko hari abantu bamukingira nk'ikiboko kubera ari umuyobozi, wenda babanga kuba bamufatisha kandi yarakoze icyaha nk'icyo. Arahari bita rwose Tshibaze Emmanuel. Icyo gihe yajyanye na mudugudu we bamubaza ko ngo adafite wese, bamukuye ahantu yakoraga baramujyana mu mugezi, baravuga ati ngewe wese murabona ndi mu bikorwa kandi ndi mu cyiciro cyanjye, ntabwo nishoboye naratangiye, none mureke mbirimo. Baramufashe bamujyana ku kagari, yarahiriwe bamukubita yaramufashe akajya yamucuritse amaboko, umutwe ureba hasi noneho amaguru areba hejuru. Umuturage yagwa, uwo muturage yari yafashe nyine yananirwa yagwa hasi agahita amunyuka amukandagiraho. Yaratabaje kugeza aho keya, kuva mu gitondo kugeza keya saa 8 niyo yamukuyemo imusaba imbabazi kubera ko ariho abantu bakorera. Bifuza ko uyu mudaso witwa Nicolas Majyambere yakimurwa muri aka kagari cyangwa se agashakirwa indi mirimo ngaho kugira ngo agererwe kubita abaturage. Kugeza na n'ubu ari ku Nyandwi wakomeje kugenda atakamba asaba inzego z'ubutabera ko zamufasha maze agahabwa ubutabera, dore ko ngo yamukubise kugeza ubwo azanye inguma maze akaza kuvurirwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango biherereye mu murenge wa Kinazi. Dore ko ngo nta n'icyo abasha kwikorera kuko ngo n'udufaranga twose yari afite natwo ngo yatumariye mu bitaro yivuza, kandi ngo uyu mudaso wakomeje kugenda ahembwa nta n'urwego na rumwe rwigeze rumukurikirana ngo aryozwe ibyo yakoze. Ku murongo wa telefone twagerageje kumuhamagara, uyu mudaso ntabwo yigeze atwitaba. Umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ntongwe Nahayo Jean Marie Vianney, ariko ntabwo yigeze atwitaba. Mu butumwa bugufi nabwo twamwandikiye nabwo ntiyigeze abusubiza. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahandi ndi mu kagari ka Nyakabungo, ndi mu mudugudu wa Kigabiro, ndi mu murenge wa Ntongwe, aha ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.